Ndabasuhuje inshuti zacu. Tugeze ku gice cya gatanu cy'inkuru ndende Kaliza. Duherukana mu gice cya kane cy'iyi nkuru ndende Dr. Vincent atekerereza Kaliza na Gabo ubugome bwa Dr. Charles, kugeza no ku buryo ari we wivuganye se wa Gabi. Duherukana kandi Dr. Charles agambanira Dr. Vincent aho yari afungiwe muri gereza ngo yicwe, hatatazamuvamo nubwo ntacyo yari asigaje. Kurikira iki gicuro arushaho gusobanukirwa. Ubwo Kaliza na Gabi batahaga bavuye kuri gereza, bagiye baganira ku magambo Dr. Vincent yari ababwiye. Gabi we yumvaga ibirimo kumubaho ari nka filimi idasobanuye arimo areba, kuko ntiyiyumvishaga uburyo Dr. Charles wabaye inshuti ya se kugeza banashinganye kampani zitandukanye, harimo n'ibitaro, ari we wamugirira nabi kugeza amwishe. Ikindi kandi ntiyibazaga ukuntu minisitiri wakoranye na sakana mubera umujyanama yatinyuka kumugambanira ngo apfe ngo kugira ngo asigarane imitungo ye. Yageze aho abwira Kaliza ati, nkurikije ubucuti data yari afitanye na minisitiri ndetse na Dr. Charles, ndumva batatinyuka kugambanira data ngo bamwice urupfu nk'urw'imbwa yari umuntu w'umugabo ndetse ukomeye, ahubwo ubanza Dr. Vincent ari kubabeshyira ngo akunda twanganishe bityo akunda nabegekweho icyaha. Kaliza yahise aturika araseka cyane ati, burya koko uzi ko abantu mwavutse mu miryango yifite muba muri abatesi? Ibyo wibwira ko bitabaho hanze aha nibyo byeze, kuko ni gakeya uzabona abantu batera imbere kugeza ku rwego rukomeye bataramenye amaraso y'abandi, ndetse n'abatarayamenye usanga baba bafite ibindi byaha bikomeye bakoze, nko kunyereza imisoro cyangwa ubucuruzi bw'abantu ndetse n'ibindi bitemewe. Niyo mpamvu niwitegereza neza uzasanga amategeko yo mu bihugu byinshi asa n'agenga abakene n'abandi bantu bakizamuka mu iterambere, nyamara agakingira ikibaba baherwe bakomeye. Kandi ni nabyo koko, kuko aba bakire bica cyangwa bakijandika mu byaha bagamije gutuma imiryango yabo ikomeza kumererwa neza ku rwego mpuzamahanga, ntibajya bita ku buzima bw'abandi. Ni nayo mpamvu zumva kenshi bavuga ko abakire atari abantu. Ahubwo inama nakugira, kanguka mu mutwe. Ubu nawe urwo rugamba rwo kwica bamwe ugamije kurengera umuryango wawe warutangiye. Bakiganira bari mu modoka bataha, bahingutse kuri kiliziya yari iri hafi aho ngaho, maze Kaliza abwira Gabi ko bibaye byiza yamusiga kuri kiliziya akabanza akajya kwambaza Nyagasani, akazamuba hafi mu rugamba rwo kwihorera ku rwo yitaga ingirwa se yashakaga gutangiza. Mbere y'uko batandukana ariko, bavuye mu modoka babanza kuganira bahagaze hanze yayo. Byari n'amahire bari basanze misa ya nimugoroba itaratangira. Mu biganiro bagiranye, Gabi yakomeje gusaba Kaliza ko yamubabarira akazamuba hafi mu kurwanya Dr. Charles na minisitiri. Gusa icyo batari bazi n'uko bari bagiye gushotora abagabo babarusha gukomera, ku buryo uwavuga ka wa mugani ngo ushaka urupfu asoma impyisi atababeshye. Nubwo Gabi yabonaga Kaliza afite umutima wo kumufasha kugaruza imitungo ye, we yibwiraga ko ari urukundo rwabaye rwinshi. Gusa ntamenye ko Kaliza afite gahunda yo kwihorera kuruta uko afite gahunda yo gufasha Gabi kubw'urukundo. Bidatinze inzogera yo gutangira misa yaravuze. Gabi ahobera umukunzi we Kaliza maze amusoma ku itama amusezeraho, kuko Gabi yari agiye gukomeza akajya mu rugo naho Kaliza akajya mu misa. Bakirekurana, Kaliza yamanutse agana ku muryango wa kiliziya, Gabi nawe azamuka agana aho yari yaparitse imodoka. Ariko kubw'urukundo buri wese yagendeshaga umugongo, kuko bombi bumvaga batakuranaho ijisho. Ako kanya ariko Kaliza yahise agera ku muryango arinjira, naho Gabi we yari ataragera ku modoka. Mu gihe atari yagakata ngo arebe inyuma aho yajyaga, yagiye kumva yumva kandagiye umuntu inyuma y'aho ataribaga. N'ubwoba bwinshi Gabi arahindukira ngo amusabe imbabazi.
agihindukira yakubitanya amaso n'umukobwa utagira uko asa. Mbese uwamwita kibona umwe ntiyaba akabije. Yari yambaye inkweto nziza z'umweru n'agakanzu gatoya kagera ku bibero. Yari yambaye kandi amadarubindi manini afite inzobe idasanzwe. Mbese yasaga n'uwahisemo ishusho aremwamo. Agikubita n'amaso na Gabi uwo mwari yaramwenyuye. Naho Gabi we yahise yirukankira mu modoka ye ngo azane agatambara muhanagure, kuko yari amwandurije inkweto cyane bigaragara. Ariko umukobwa yahise amubwira ati, ihangane ndabizi bibaho kandi ni njyewe wakugiriye mu nzira. Ahubwo umbabarire kuko nakwitambitse mbishaka ngira ngo ngusuhuze Gabi. Mu bigaragara uwo mukobwa yari azi neza Gabi. Ariko nubwo Gabi nawe yabonaga muca mu maso, ntiyamwibukaga neza. Ubwo bahise bicara mu modoka ya Gabi biba ngombwa ko bibwirana. Uwo mukobwa yabwiye Gabi ati, nitwa Irisi, njye ndakuzi cyane, twariganye mu mashuri y'inshuke. Ndetse twazaga iwanyu kenshi gashoboka. Gusa naje kujya hanze nkimara kugera mu mashuri abanza. Ni naho nakunze kuba, wabona ariyo mpamvu utanyibuka. Icyo nzi cyo ni uko papa wawe yari inshuti magara ya data. Ndi umukobwa wa minisitiri. Nari nkubonye numva ngomba kugusuhuza, niyo mpamvu nari mpagaze. Ariko imodoka yanjye nayiparitse hirya hariya. Nakomeje kubagenda inyuma kuva mu muhanda wo kuri gereza kugera hano, kuko numvaga nshaka kugusuhuza. Kandi mukuri sinari kugusuhuza uri kumwe n'uriya mukobwa. Numvaga nshaka kugutungura. Ibi byose Irisi yabivugaga yisetsasetsa. Nubwo Gabi yari yishimiye kumenyana na Irisi, yaguye muri koma akimara kumva ko ari umukobwa wa minisitiri wabaga hanze y'igihugu. Cyakora nta byinshi bavuganye uretse ko yamubwiye ko yishimiye kumumenya. Bidatinze baratandukanye, umwe afata imodoka ye n'undi ye barataha. Gabi we yageze iwabo afite amakuru menshi yo kubwira nyina. Ako kanya baricaye amutekerereza ibyo Dr. Vincent yari yamubwiye byose, ndetse amubwira n'intandaro y'urupfu rwa se. Birangiye bajya inama ko bagomba kujya kubiganiriza umucamanza mukuru, akabagira inama y'uburyo bazatangamo ikirego kugira ngo amategeko abaheshe imitungo yabo ndetse n'abo banyabyaha bahanwe. Mu gitondo cya kare nk'uko yari yo ngoma, Gabi na nyina bari basesekaye mu rugo rw'umushinjacyaha ngo bamutekerereza amahano yose yakozwe n'inshuti yabo minisitiri ndetse na Dr. Charles. Umushinjacyaha nawe yabateze amatwi bamubwira uburyo bamenya amakuru. Mbese nta na kimwe basize inyuma. Ndetse bamubwiye n'impungenge bafite ko amategeko atabemerera guhabwa imigabane yabo, kuko Gabi atari yagashinga urwe rugo. Kandi amategeko yarateganyaga ko kugira ngo umuntu azungure, bisaba ko yaba afite umugore. Umucamanza yabateze amatwi arabumva neza cyane. Arangije arababwira ati, niba ari uko bimeze, imitungo yanyu mugomba kuyisubizwa ariko biciye mu nzira zemewe n'amategeko. Iya mbere yoroshye ni uko uyu musore yarongora kubaka urwe rugo kugira ngo amategeko yacu amwemerere kwegurirwa imigabane ye yose se yasize amuraze. Icya kabiri ni uko wowe nyina w'abana wagurisha iyo migabane, ukandikira Leta uyimenyesha ko abana bataragize igihe cyo kwikurikiranira umurage nubwo barazwe. Bityo ushaka kugurisha umurage wabo kugira ngo ubashe kongera gushora imigabane bundi bushya. Noneho byanditse ku mazina yabo bititwa umurage, kuko igihe byaba byanditse ku mazina yabo ho nta kibazo. Ubwo murambwira icyo muhisemo kandi mugikore vuba cyane. Naho ikijyanye no gukurikirana abanyabyaha cyo mwagikora mwamaze gushyikira imigabane yanyu, kuko mugitangiye nonaha byatuma bahita bagurisha kampani zose wenda bakanahunga mu gahomba. Kimwe n'uko mwabura batangabuhamya babashinja mukitwa ko mwabeshye ndetse mukaba mwahanwa. Bariya bagabo barakize ku buryo bugaragara.
Umutangabuhamya wese washaka kubashinja babishatse bamugura. Gabi yari umuhanga cyane. Yahise atekereza ko baramutse bemeye bakagurisha imigabane, bishoboka ko abo bagabo batabemerera kongera gushora bwa kabiri. Yahise ababwira ko agiye guhita ashaka umugore, ndetse ko afite n'umukunzi. Ati, ahubwo mwitegure vuba cyane bitarenze ukwezi ndaba narongoye. Kuko imyaka bisaba ndayifite kandi n'umugore ndamufite. Niyo mpamvu ngomba kurongora rero. Umugambi barawunogeje baratandukana. Byari bishyushye mu muryango wo kwa Gabi, kuko bari bagiye kwitegura ubukwe butunguranye. Kandi busanga ibindi bibazo byari aho ngaho bitoroshye. Gabi byihuse yahise abwiza ukuri Kariza, ndetse anamusaba ko yamubera umugore kandi byihuse. Birumvikana ntaho Kariza yari guhera bihakana, kuko uretse no kuba yari asigaye akunda Gabi, wibuke ko nawe yari afite n'umugambi wo guhora urupfu rwa nyina ndetse na bene wabo bose. Ku munsi ukurikiyeho Gabi yagiye kwereka nyina na bashiki b'umugore yenda gushaka. Kariza yari yabyiteguye cyane, yambaye neza nk'umukazana ugiye kwa nyirabukwe. Imihango yo kwerekana umukazana yagenze neza, ndetse hari n'inshuti za hafi z'umuryango. N'umushinjacyaha mukuru ntiyari yatanzwe. Umugeni baramwishimiye cyane, ndetse bemeza ko nta wundi umuhungu wabo agomba kurongora atari Kariza. Dore ijambo Gabi yagejeje ku bari bateraniye aho uwo munsi. Nyakubahwa mushinjacyaha mukuru, banyakubahwa abandi muteraniye aha, nshuti z'umuryango wacu, bavandimwe tuvukana, mama mubyeyi umbyara. Ubu mfite umunezero udasanzwe wo kubereka uwo nahise muzambera akabando nzicuma iteka. Uzansegura akansasira bihoraho, uzasigara mu mwanya wa mama agafata inshingano zo kunyitaho, uzampereza amazi ndwaye akanyitaho ndi na muzima. Nguyu nta wundi ni Kariza Agnes, mwene Tumukunda Agnes, uwo nahariye ubuzima bwanjye ngafatanye n'umugenga wa byose ku bugenga. Tukaba twarafashe umunsi wo kurushinga, ndetse si kera ni ku wa gatandatu utaha. Bityo twishimiye uburyo mwatubaye hafi mu bihe by'akababaro tumazemo iminsi, ariko cyane twishimiye kurushaho uburyo mugiye kudufasha mu bihe by'umunezero twinjiyemo guhera none. Abari bateraniye aho bose bakomye amashyi, impundu bazivuza urwanaga. Gusa benshi mu bari bateraniye aho ntibibazaga impamvu uwo musore agiye kurongora byihuse, kuko yari amaze gutangaza ko azarongora mu cyumweru gikurikiyeho. Nta n'umwanya wo kwitegura ubukwe ashyizemo. Cyakora nta n'umwe wari uzi ukuri, uretse abo mu muryango we ndetse na wa mushinjacyaha mukuru wari watumiwe mu banyacyubahiro. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo arimo gishegesha ntavura. Igihe abandi bari batashye, Gabi yagiye kubonabona minisitiri na wa mukobwa w'Irisi barahageze. Nyakubahwa minisitiri yatangiye yihanganisha umuryango kuba barahombye umubyeyi, ndetse abizeza ko bazabahora hafi. Mbese yabivuze muri aya magambo: mu by'ukuri twagize akazi kenshi ntitwagaruka kubareba, ariko twabazirikanaga cyane. Ubu twari tunyarutse njye n'umukobwa wanjye ngo tubasuhuze. Gusa dutunguwe no guhura n'abantu hariya hanze bavuga ko bavuye hano mu muhango wo gutera ivi k'umuhungu wanyu. Birantunguye cyane, kuko nari naravuganye na Muzehe atarataha ko Gaba azarongora Irisi mu rwego rwo gushimangira ubucuti bwacu. None kuki mwabenze umukobwa wanjye ntimumbwire? Ese kuba umusaza yaratabarutse bivuze ko n'umubano w'umuryango wacu nawo watabarutse? Ibyo nyakubahwa minisitiri yabivugaga bo mu muryango bose bateranye. Maze umwe mu basaza bari aho arahaguruka ashimangira ko Gaba agomba kurongora Irisi mu rwego rwo gushimangira ubumwe bw'umuryango, ndetse yashimangiye ko koko n'izo nzoga yazinyoyeho. Iki cyahise kiba ikibazo cy'ingorabahizi kuri Gabi ndetse na nyina.
kuko bibazaga ukuntu Gabi yarongora umwana wa minisitiri kandi bagamije kwihorera bikabayobera. Cyakora mu rwego rwo gucisha bugufi, abantu bari bakiri aho Gabi yabasezeranije ko umugambi we atari uguca umuryango, ahubwo ibyabaye byatewe n'uko se yatabarutse bitunguranye akagenda atamubwiye ko yemereye minisitiri ko Gabi azarongora umukobwa we. Cyakora yabasezeranije ko ntarirarenga agiye kubitekerezaho agasubika ubukwe yari afitanye n'undi mukobwa. Guhera uwo munsi Lisi yatangiye kwiruka kuri Gabi. Byari amahirwe bari bahageze kariza we yatashye. Igihe minisitiri yari agiye gutaha, wa mukobwa we yahereje Gabi telefone ngo amuhe nimero akoresha bajye bavugana, kandi amubwira ko yishimiye ko bagiye kuzabana. Cyokora nuko ibyererana byose atari zahabu, naho Irisi yari umukobwa mwiza wakwifuzwa na buri wese. Mu gihe Gabi yari atarandikamo nimero, yahingukiye ku butumwa bugufi Irisi yari yakiriye buteye gutya: umva mukobwa muto, nahamagaye so namubuza ubanza bari mu nama, gusa umubwire ko twagezeyo kandi n'umukobwa yenda kurongora amaze kumutwereka, ngo ubanza yitwa Tumukunda Agnes. Niba gahunda ikomeje rero, nimutebuke mwihuta, njye ndatashye ubwo murahaca gitware. Gabi yitegereje neza umuntu wohereje ubu butumwa, asangana nimero y'umushinjacyaha mukuru. Byaramutunguye cyane, ariko yihagararaho cyane ngo hatagira umenya ibyabaye, nuko yandikira nimero Irisi ubundi baratandukana. Cyokora kuri iyi nshuro amahirwe yo kuba Gabi yarongora Kariza yari atangiye kugabanuka, kuko atari gutatira igihango se yagiranye na minisitiri. Uwo mugoroba Gabi yaricaye atekereza ku byo ari kubona bimunyura mu maso biramuyobera. Yigiriye inama yo guhamagara nyina akamubwira ibyo yasomye muri telefone ya Iris. Byerekana neza ko n'umushinjacyaha ari inyuma y'ibiri kubabaho. Gusa kubw'amahirwe makeya yasanze nyina yaherekeje abashyitsi. Ariko kuko Gabi yumvaga agiye gusara, yahise yatsa imodoka akurikira Kariza bari batandukanye mu kanya gato ngo amutekerereze ibyabaye amaze gutaha. Bidatinze Gabi yari asesekaye aho Kariza yabaga, maze amutekerereza ibimaze kuba iwabo byose ati: ndakwinginze ndaje ngo ungire inama, ibyacu byakomeye nyuma y'uko utashye. Twagiye kubona tubona minisitiri araje ari kumwe n'umukobwa we. Bageze mu rugo bashinze urubanza ko bahanye igihango na data kera ko nzarongora umukobwa wa minisitiri ari uwo Irisi. None ngo yaraje kubaza ibyo yumvise ko ngiye kurongora undi utari uwo mukobwa we. Kariza yari yumviriye, atekereza yitonze, arangije abwira Gabi ko bagomba gutwara ibintu gakeya bakamenya amakuru yose ati: reka twitonde, kuko uru rugamba turi kurwana tumeze nk'ubushishi burwana n'intare. Nitureba nabi ziradusyonyagura, ariko nitureba neza turazijya mu matwi no mu mazuru no mu kanwa kugeza zose zipfuye. Cyokora ndumva wanabanza ukagisha inama umushinjacyaha mukuru mbere yo gufata umwanzuro, hanyuma tukagenda tukanaganiriza Dr. Vincent tukamusaba amakuru ahagije, kuko we numvise ashobora kudufasha kuko wazi byinshi kuri bariya bagabo. Gabi yahise aturika araseka, atari uko yishimye ahubwo ari uko ibintu bimucanze. Yahise nanone atekerereza Kariza uburyo yavumbuye ko n'umushinjacyaha yihishe inyuma y'ibyo bibazo, ashingiye ku butumwa bugufi yari yabonye muri telefone ya Iris bumumenyesha amakuru yose y'ibyaberaga iwabo wa Gabi. Gusa ibi Kariza ntiyabyemeye nk'ukuri, ahubwo yasabye umukunzi we Gabi ko bibaye byiza bajya kureba umushinjacyaha iryo joro bakamugisha inama, kandi yaba ari nabyo koko nawe biri inyuma, nta kindi cyatuma tubivumbura uretse kumuba hafi tukamenya neza ko ibyo twaganiriye yabitangaje, bityo nawe tukamwirinda ariko twamuvumbuye neza. Ntibyatinze umugambi waranoze, imodoka barayurira bajya kureba umushinjacyaha bombi.
Bagezeyo bamutekerereje ibyo minisitiri yaje akabakorera byose, mbese birinda kugira icyo bamukinga. Uretse ko batamubwiye ibya bwa butumwa babonye yandikiye Irisi. Koko burya ngo inzira ntibwira umugenzi. Hari aho umugabo ngo agera akabura yamira n'ayacira. None saba abana ko inzira zabo ziguswe. Uwo bagize ngo bariyambaje basanga ari ikirumira habiri. Amaherezo ni ayahe? Ntuzacikwe n'igice gikurikira. Ce gikurikira. Ce gikurikira.